Ya mvuga na salamu alaikum, murabyumva. Ntangiye siga sinema kacu uyu munsi, sinema nziza cyane, ndetse nangiye gutwara ijwi ryanjye ugasanga sinze rigabanyije kanzinya kanzinya, biba biryoshye. Tangiye Consolata, ndetse ni season cyangwa se série episode ya mbere, Landlord, ndetse muri sinema ndetse ari Nduwimana Emmanuel, ndetse Kanakuze Dative yaje yitwa Niyo Nkuru Joseph Kanakuze. Sibyo gusa, ndetse Gakara yaje yitwa ndetse Habyarimana Niyonge haza, ndetse nishimwe azama neza cyane uyetse yaje yitwa kwa kundi yitwa Sheila Nduwimana Diane araza, ndetse ari Consolata. Nubwo filime tuyitangiye bimeze bite rero, ngiye muri mood, mba nangiye kujya muri mood, ndetse mu gutangira nta kintu, ndetse twaba dufite ndetse inyubako nziza ikeye imeze neza. Gusa ikibazo mbere y'inyubako, ndetse ari uryamye, ari urwaye, ari umeze nabi cyane, ndetse hari uw'ibihe byageze gutyo urasanga ndetse biramukonsomye ubuzima, bikamubwira ati: "Wakwihanganye ko imwami arimo araguhamagara, uremera kuza cyangwa nusenga?" Amerewe nabi cyane. Buri Imana iguhamagaye irabanza ikagira gutya igahita ikubwira ati: "Wa mwana we, nguhaye iminsi 5, uraza ntuza." Muri 5 ubizi nta kindi kintu kiba kibayeho, ujya mu rusengero ukajya gusenga, ukihana ibyaha bya bintu byose wagiye ukora n'abana wagiye urya bose ukabamara. Imana irakubabarira, Imana igira impuhwe. Ariko byanze iguhamagaye ntuze, n'ubundi uca, ariko ntabwo ujya iwayo, uhita ukatira ku ruhande mu gikari, ugasanga Imana ihise ikubwira ati: "Wayobye, narakubwiye banga kumva, katira hakurya." Tayari ugahita uca hakurya, ubwo shitani nayo ikugeza iruhande ikabisanga, ndetse Imana bigeze kuyikorera gato ihita ikubwira ati: "Wa mwana we, kuba wakoreye Imana kandi njye nawe tukaba tugira gutyo, ugasanga ntabwo duhuza wowe, kandi Imana ikaba yaraguhamagaye ukanga, ubu urumva ugiye kujya he? Urumva wajya he?" Kesi cyose utangiye filime ndetse hamagara umwana. We Kige. Ndetse ni Kigeme. Kigeme. Kigeme diyesi. We Kige. Naza kandi umuntu amerewe nabi cyane, ararwaye Kigeme. Kandi uriya umuntu ari umukobwa, agenda gake gake, barandaga bamfate neza, bambwire neza, bananihamagare neza, bananteteshe. Niko abakobwa bameze, utamuhaye keya ntabwo bikunda. Dore kuza kureba umurwayi to bamubonye. Urabona guhamagariye, wari mu biki? Problème. Ariko ndiga, mama. Imagine kwiga mu marwayi ameze nabi cyane. Kigeme kujya guhamo make arabanza agatekereza akamambere nayikuramo gute, ndicara gute, menga hari abahungu barimo baramutongoza hakurya, akajipo akabanza akagahenengereza kugira ntaye umuntu ureba hakurya iriya tayari. Mbwira none. Mama, ikibazo ni ikihe ko ameze nabi cyane? Mwamagaye ngo nkeneye amazi yo kunywa, ariko watebye. Oya, n'igihe umubyeyi agiye gutya avuga ati: "Ngiye kukugerageza, mbanze ndebe ndamutse ndwaye abana bazanyitaho cyangwa." Imagine guhamagara ngo mu mazi yo kunywa gusa. Bamwe ati: "Mwana wanjye, bari muriga, uzaba uwa mbere." Reka ta, ntayo kunywa yonyine, amazi no kujya kuzana amazi yo kunywa, abagenda ngo hwibi baba hwibi baba hwibi, nkahise nk'abigeme nyine. Nitwa Kigeme, umukobwa mwiza cyane uriye sinema gucunga. Dore Gakara wamubonye, uyu mugabo ni igikara n'inzara n'amenyo n'amaso n'impuzu yambara urebe zirirabura, akantu ubona kera neza, ubona gafite akayobe ni amakota nako sori, ni amamesa avuye kugura. Kariya gacupa reba nibarabara akandagiye muri iryo gitaka, ahandi hose turebe arirabura. Uyu mugabo ugiye kuvuga ati: "Ngiye gukenera irangi," ariko nta rangi afite, biragorana cyane, aba yiraba cyane. Gakara uyu ari si mu rugo, wahasanga ari mama ndetse w'umwana wa murwayi ndetse uryamye hasi. Dore Kigeme y'amazi bamutumye cyagiye mu gatondo, yazanye ku mugoroba. Abakobwa b'iyi minsi ni ikibazo, abahungu tuba twihuta. Imagine akicara: "Zana amazi mama we, fata amavuta ujya gutekera mama." Aba yihuta cyane. Kigeme. Aha. Iki gitabo kigume ngaha. Yaragoranye amafaranga akigura. Gace ukajya kw'ivyo rujako. Wahaha. Ukaje kurenza induru. Biba byarakomeye, rebe ko cyapfuye, wanguriye ikintu. Manzi ugende gusoma, manzi uronga ijya nkuru ugende gukama. Shaka ibyo mushyira mu nda, bameze nabi cyane, muramire meze bite? Ni Gakara Kigeme disi, dore kugenda do agenda nkaho wagira ngo ndetse bazatanga nk'ejo, urumva ari ku murongo tayari. Ariko abahungu tuba twiruka, abahungu mazi ya mama disi habe n'utunini, ubuzima ni bwa bundi babwita ngo ni ndanze mama. Imana irimo iramuhamagara, irimo iramubipa bipe pyutu alo, igahita ikupa, pyutu alo, igahita ikupa. Ibiki kubwira ati: "Wabanje ukihangana, ukihana ibyaha mwana." Ndetse urayiruka amanywa nijoro, dore munsi y'ikirenge wabonye ukuntu hasa. Karirabura cyangwa 10. Dore umukobwa wacu da kujya gutekera mama ni bwerere gake gake. Yewe we, dore no gusimbuka. Ntazi ko mama arwaye aha hafi yo kwitaba Imana. Imana irimo aramuhamagara atsimbira mu pati waje. Mama yanze gusiga abana, ariko abana ntabwo bashaka kumwambura Imana. Uraha dore kuvuga ati we ya ni ku bijumbo bye, ndetse yashyizemo iki kiriya bakita gute? Ni ikibindi. Mwanyibukije reka ngira ikibazo cyabaye kubera gukira cyane akungo akenda n'icyungo. Inkono y'iki? Inkono y'ikirundi, mu rugo Kinyarwanda bayita icyungo. Ni inkono nyine y'ikirundi, ni hahandi gucunga disi wasanga batetse ibijumbu. Umubyeyi uriye ibijumbu ntabwo agenda vuba, ahita akomera cyane. Mana yamuhamagaye ati wagiye wapi? Amasaha bwicumi bose kwereka twereka mu kwezi kamera agezeyo muri Tayilande kweri, turi mu Burundi tatawi. Amasaha buricuma, uri guseka iki? Ura utataniripa we, aba bantu batabaza amasaha bwicumi. Landlord wamonye, landlord wonye nyiramazu. Uyu mugabo nawe ariko nzi sinema bajya guseregisiyona bararejya bavuga ati abantu birabura kanzu y'inyamukine muri iyi sinema nta muntu w'inzobe uri muri kata yazinze ngo wagira ngo ni ndetse afite agatayi ka danger, ngo afite akaboko ka hehe kari uruzingo. Uburakari rero ariya mu buzima busanzwe ngo ni pasiteri cyangwa ni umuhehesi. Mwihangane mumeneye ibanga ngo araheheta. Dore kuza kureba inzu mama ari hakurya ararwaye, ni landlord. Landlord aho kugira ngo aca ku muryango akomanga, aca ku madirishya areba indani mu nzu. Aha yaranashaje wa, reba tototo, reba kweli niba hari nzima irashaje. Mama yakunda data nyiri icyubahiro wasaidiye abana bawe. Amadirishya wapi, ntakigenda neza, byaranakomeye cyane kuko yari ibirahure yanashyizemo barabijyanye cyangwa byayiko ntabyo yashyizemo. Niba barakose igipangu cyose buriya gukira si ikintu. Poso. Kumbe unsore. Consolata. Konsolata nyiri icyubahiro kazi bimeze bite? Ararwaye. Reko Consolata. Konsora. Urazi ko mwari mwambwiye amafaranga ko muzoba mwayarose mw'iyi Minerval y'inzu ni iki cyumweru ko mutayana. Kugira ndayahitane. Bagomba gutanga amafaranga y'inzu. Ne cyane. Imagine kuba uri umukire ukaba uri umuhemu ukajya kwishyuza umuntu urwaye. Kuri nyakubahwa. Nyiri icyubahiro. Mutubabare mutubangire. Birakomeye cyane, Imana yaragize gutya twambura. Ntiturayaronka. Byarakomeye. Ayindwi basi tuba twayaronse. Uzi kwishyuza umurwayi uri umukire uri umugaga utabwiriwe. Kuko tuburonka amahera yabo inyuma y'indwi. Gusa arayemera ntayanga ni ikibazo. Indwi ihera naraje mumbwira ngo ndindire. Baramakanira. None indwi yarahetse nje mu yindi ndwi igira kabiri. Rero ndaje nsanga Imana imera bahamagara. Ndindire mu yindi ndwi. Muza amafaranga gute kandi Imana yabahamagaye kare? Ndi ku musego urabona ko atahunja kuko. Indwi yakangaye ikurikira Imana yamuhamagaye atamwishyuye. Genzi. Azafata abana kandi basanga ariwe barasinye kuri ya kayi. Atakazi nk'icako. Biba byakomeye. Batayime. Jewe ndagiye. Aha mbaye kwihangana. Ariko nyuma zibaye inshuro zibiri mu mbeshi. Kandi twege izi nzu tuzubaka kugira ngo zidufashe ibi na biriya. Apana gufasha imfubyi n'abapfakazi. Nigoye nkubaka ibizomfasha. N'abarwayi Imana ngo irimo irabahamagara. Tanga gute? Reka ta. Mubona mudashoboye kurira. Aha. Bovamo hinjira abafise amafaranga. Apfire hakurya iriya ndetse imba barazicukuza ku mafaranga. Iyo ndwi nzoca nza. Karabaye. Ndosange yose mwayegeranije. Yose ku murongo. Kwezi kwaheze. Nta mikino. Kandi uyu musenyi bareke kuza barawusanzaza. Uyu nawe urimo akantu menga nawe yabasorera kugira ngo bawurinde. Ikibazo ni kimwe, urishyuza inzu ariko nireba ko ndetse hari uburemere uha abantu ba nyiri inzu nako seri baba muri iyo nzu yawe. Basaba bwicumi tujya muri Tayilande. Turi mu kirere. Ni ukwezi kujyamo Tayilande turayinjira neza, harimo n'amazi meza byose bike cyane. Telefone imwe landlord akeneye amafaranga kandi arimo arishyuza umurwayi, kandi umurwayi ndetse iyi Imana irimo iramuha bipa, imukubita ka bipe ngo ngwino ngwino ngwino. Abavandimwe babiri. None mama ko waduhamagaye icyarimwe twese kandi uzi yuko Kigeme hari ibyo ariko arakora mu nzu. Umuntu ugiye kugira gutya ngo apfe afite uburyo abwira ati bana ba muzabeho gutya muri ubu buryo, arimo numva ko Imana iri kumuhamagara. Barabireka ntacyo. Imera mu bipa. Amagambo yabwiye abana. Kigira bariya ko ku maguru yifutse neza. Arifutse. Imeze neza, bagira gutya mupfurebe nk'abanyangaragiye. Mfite abana babiri bose barirabura kandi bari inzobe, gusa kumwe n'ishokora. Mama, abana banje ikintu nabahamagariye. Ni imiragi no kubaraga. Ikintu nabahamagariye. Ibyo byakomeye, ndimo ndagenda. Urabona ko muvukana muri babiri gusa. Ibinege yewe rero. Muze mukundane, bana banje. Muzakundane umunsi uzaba ntagihari. Buriya kandi ababiye ku ibanga, ntavuze ngo ntagihari. Nawe nawe. Mama, nawe mama. Mama, turemerana reka. Urabona ko ndu Twapfa. None mama, urabona ko wadusiga twenyine kweli? Mama aragiye, abana batangiye kumura ko mama afite ndetse isafari arimo arihuta. Ndabasiga, urabona ko ari mwe sigaranye. Ntabwo yabasiga afite bonyine, gusa arimo arihuta. Kundana. Ari kuri bip ya telefone. Ukurazarire mutoyi, nzomurere gushika umusohoye uwo mukobwa, urabona ko akiri muto. Aba bakubwiye ngo ufata murumuna wawe murere, ndetse wumve ko nyoko atakibashije kumurera, ubyumve ibyicimemo ubwato ngiye kubigenzura. Mama, kumenya uri kuvuga nk'umuntu ariko aradusezera. Arimo araraga. Twenyine, mama. Aragiye rwo ugiye gupfa arabyumva. Ntituzogumana ibihe byose. Ariko mama, ntiwiherure, sibyo? Ntagire ubwoba, ndetse byose birahari, byose birakunda. Ariko nuko ndabibabwira uko oya, mumenye ko tutazokwamana. N'ubundi azabacika, telefone arimo arayitaba. Ngombye kubategura kugira Arabura gufata ngo yes, nagiye. Sigare muragenda ntakiriho. Bapfa imitungo. Wanyu wagiye. Gusa nta mukobwa ujya upfa imitungo ubundi abagabo nibo bayigendana nayo gusa. Batoya. Mwana ndetse mama arimo araco yihuse, ariko bazakundane. Umwana mukuru azafasha umuto, ndetse mwana mukuru azafasha umuto, amurinde kugira gutyo usanga ibihungu nka ba kabutindi baje bihuse. Buriya njye ndi umusazi, njye ntabwo nagira gutya ngo nsange inyama iratetse ngo simpekenye, impita ndya nihuta. Bashyizemo n'ibirungo nasa umuyapanye biri ku nyama njye nagiye kurya bita ngo bitanihutse. Uze witware neza, urabona ko aho hanze hatameze neza cyane. Barakomeye cyane. Abigeme babangamiwe, uze witware runtu, wiga amashuri yahetse. Mama ara ndetse nta kindi arimo arabagira gutya. Teka musaza wawe. Kuvuga ati ubu ndagiye, basi reka mbarage. Fandi muri karagenda. Muzabeho gutya ndetse mubeho neza. Mama, ntaho uja, mama kuzo. Mama arimo aracaho. Mama, ntugusiga amakuru, none ubona ko twaca tubakura. Abantu nkatwe turi mu zabukuru tuba twigendera, tuba tureba ibiri kuba ku isi, tukavuga ati nyagasani, ibi ntabwo ari ibyacu. Mama aragiye, abana basigarane neza. Uzana bya bindi biri kukameza. Akameza kajya gatoya. Bituma asinzira ariko ntapfe kugenda, arungurukeyo ariko ntaceho. Undi mwana w'amaguru nk'aya ngaya bamukuye masaha bw'icumi kabutura umuhehesi. Reka njye nyine abagore benshi mfite 20 ko ngeze muri 22, shaka 23 abagore aha masaha bw'icumi wasanga ngiye kumuvanayo nawe abana ngeze 24 ntabyara kandi bikunda saha bw'icumi nta kindi cyabaye. Tugaruka muri Tayilande, ndetse muri niyo Tayilande landlord basanga agarutse kwishyuza inzu, kandi ibibazo byo mu rugo ndetse byarakomeye cyane, kandi ikibazo cyane ku bibazo byo mu rugo byakomeye cyane. Mama arimo aragenda, mama mu kugenda kwe ndetse arimo arapfa, kandi mu gupfa arimo aragenda. Imana yamubipira mu bipa, yanga kwitaba telefone, iramukompoza arabyanga, habimo iraza byihuse. Erega hari igihe usanga ibibazo byitumye witaba telefone y'Imana, Imana ikahita igira gutya bwira ati wa mwana we, ngwino mu rugo uruhutse. Wasanga ufite ibyago ndetse ku isi ugasanga nta kizima wakoze, irakubwira ati haryo haje kuruhukira iwanjye, jya muri hoteli. Muri hoteli wagerayo ugasanga shitani irahari, ivuga ati banga harya baryama neza, jya hamake ntabwo ihazi. Bakata umutwe ngo pyatu, bakajya basubiza akanyundo ngo pi, bakahatiranya, umva ukuntu biryana, agashoka ngo vutu, bagasubizaho. Kurya ni ipiripiri, bakaguha ubuki, baza kwishyuza. Konsolata. Konso. Namara ngenda. Landlord. Koresha umwanya, ariko ndacegwa. Mba nihuta, mwana wajya kumuhemwa twabitse mu nzu. Mpamara genda. Gira vuba. Ndaronka dukeyi. Mfite mwatsi. Twasezeranye, nyarukiriza, nyarukiriza, je nigiye. Urimo urateba, ihute. Aba namwe bagira urware n'urware uriyishyura kuko inzu yari yubatse ndetse urya neza. Waye, ndaronka dukeyi, buradutora ukuntu yamwe ndarondera. Dukeya ngahe? Ari he? Ikibazo ni kimwe, amafaranga akeneye kubona ko afite amafaranga mu ntoki. Tutari tugaye udufaranga turi mu nzu ajya ku musego. Wa mwarazana amafaranga bagomba kumvurishamo basi kugira ngo nkire, ariyo mumuhe amaso. Nta na kimwe, ari ku musego mu nzu irukanka, bagombaga kumuvurishamo kugira ngo akire. Wasanga baraziganye basi mama azabona uduti, abona umuti umuvura, bagiye kuyatanga. Landlord nawe ni umuhemu, kwihangana akabanza agakira agakora amafaranga n'amasegonda angahe ko gikarana kukagenda bucece, nikajya kihuta, bita ngo ni kigeme, nta kigeme nyine, kagenda nk'abakobwa b'iyi minsi ngo nta nk'abazanye. Uko na pesa ngapi? Mvuze Igiswahili. Landlord afite umujinya nanga bagiye kuba mukabyarana igihe bamazemo sha, ndabirukana, ndabirukana abasenze batataha nakosorera, ndabirukana bajye kure. Nimwe murazumva, ariko marimo ndavuga, mvuga Igiswahili nkavanga, nkavuga Igitayirani, Igitayiwani, si Igitayi byonyine, Igishinwa, yayo ugasanga ndi kabutindi gaka sinkaze disi. Dore umwana ngaze amafaranga avanye mu nzu akazana, agomba kugura imiti ya mama ngo akire. Hari uwo mushinga nawe. Pfa kuyamuha basi, nta kundi, nta bundi buryo. Nyiricyubahiro bajya kubara utunote, nta kepfo, ntayo bafite, ararwaye, nyina yakora iki kandi mbere yarishyuraga? Umviriza rero. Aha. Turajyana. Andi mahe mva ngo atwaye atuzuye ayandi. Tuzakuyatora muri iyo minsi. Iminsi iri imbere adakora aryamye. Ivyo nivyo je nanga. Ikibazo. Ngo mu minsi nkasha asanga atamahera. Ukambeshya. Ndoza ryari? Shaka inoti umbwire ngo nza gufata inoti zuzuye, winama ikina ntabyo kuba ngo urarwaye. Iyi minsi ikindi wa muhungu wanje barutazara yakuzaniye. Arimo arirukanka desi gakara azayazana byahe mama akaryamye? Azakora akahe kazi kazigama amafaranga, ndetse ugasanga babatanze amafaranga yo kwishyura inzu kandi arwaye, ariwe ndetse urera abana bose. Kuregereje muyaronderere rimwe, nzoyatorere rimwe no kuku. Amezi 2, apana kumwe. Sawa. Kandi mwihuta cyane. Landlord nyiramazu acaho, dore yuko ari mama turahangayitse rayivunita, hari ukuza ugasanga amafaranga ndetse twasize mu rugo tugasiga mu nzu, ndetse wayatanze kugira ngo bagire gutya nyir'inzu, ndetse umwishyura agafaranga, kandi mama agomba gukira akishyura amafaranga y'inzu, ukaba nkaho wundi ngo amafaranga nayabitse kubera ko ari ay'imishinga kandi ararwagiye gupfa, ngo yarangase ari nk'100,000 kandi arivuza veni, nanze kuyakoramo ngo imishinga idapfa. None se iyo upfa kandi utayikoze, nari kumenya gute ko amafaranga ahari? Si problème. Ku ishuri? Je sinigeze ngenda. Ntiwagiye kubera iki? Yagiye ku ishuri. Naye gusiga mama wenyine. Ameze nabi mama. We nawe ntiwiyumva. Ni ikibazo. N'intwara mu nzu mu Byari ndya ibyo bintu mu nzu sha, nasomye soma iki baba se kandi wihuta, yambaye impuzu zirabura gusa ntazera. Kubera niba yabonye agasura akabona yirabura, akabona biramubereye, n'ingofero yambara irabura muri iyi minsi. Nkomeze nabi, umutwe uri kundya. N'umutwe uriko urakurya, nta nari yajya mu nzu ntiwatuma. Aho ibintu by'umutwe. Imiti. Wa mugabo w'inzu yayatwaye yose. Wayibye. Iyo yahawe nande? Ibyo yamuhaye rero. Kubera ko twaca tuyamuha. Yaje kurihisha turamwishyura. Mwaka n'umwezi mwene kwaguma kamwe kukaja. Iyo bayimwima n'ubundi katari kubavana mu nzu, kandi ntabwo bemera kuva mu nzu, ubundi amategeko turayazi. Kiga. Ngo hano. Ngwino umbwize ukuri, abagiye kunuka nabibonye, amafaranga niryo yatanze ku bantu umwe ngo ujye kuyazana. Muzagenze gute nyine mama afasha mara mu kugira ati yo kugura imiti afasha mama muje bafata amata guma yawe? Ni ikibazo ko mama we nawe cyane. Ngaha agasara ngo tumuhe amahera ye. Byari kugenda gute? Ko twari dusanzwe tumuheraniye n'ayandi. Byari bikomeye. Ayaciye ambwira ndayamuhe kuko nitwaye kugura. Basaruke mu bwonko. Amasara. Nta kindi mama. Haba muca mura yuko mugwe gufata amahera twateguye yo kugura imiti afasha mama, mwari kumwe kagomba gasara. Yita. Nzakanira nkamanza nka. Bari kureka rugapfa ariko makamera neza. Gute? Agasera nanjye tujye umugabo mu gipangu. Mugabo kuki batamwubaha? Nayo twaca tugira gute? Kandi yaje n'ubundi basanga ari abagore babiri gusa, nta mugabo urimo. Nk'umusazi. Ubona kandi ica tuyakura. Ni problème. Nayo nturi umuhungu n'ufise amaboko, genda ukore hama tumugure. Byawe ntabwo natubwira ngo abagabo mwese mugira backup. Kora wongere usuma ndi. Jana. Tugende rero gushaka amafaranga. Ikibazo cy'abagabo rero, imitwe yipangira yicaye, ntabwo atekereza ngo kabiri. Ngaha wenyene. Araguma aha. Twe ntidutaba, turaje. Turagaruka iminota mike cyane. Turaje, ntidutaba. Bagiye gukora akahe kazi? Ntumbaze. Ntuntwaye kure kandi nariko ndateka. Tugende baje byo guteka, ubona bona ameze mwene utete. Reka bishirire mama, tumenyane kwa muganga nta na kimwe. Gushaka inote mu buhe buryo? Reka urebe rero, abakobwa bafite ngo imari Imana yabahereye ubuntu, bagomba gutangira ubuntu, ariko ugasanga ndetse baragurishije. Ahangaha biramutse bikomeye gatoya, usanga mu minsi iri imbere bari gushyira kuri 400 000, 500, 800 miliyoni. Ibipangu twe abagabo twarabibuze. Nari ngiye kumena ibanga, usanga ndetse arambwira ati: "Kaboti ko tuvugiye ibanga, ndimene urebe." Oya, ndeka nzarimena ubutaha. Umukobwa wese mvugiye ahangaha abizi ko iyo mara yifite arandakariye, birabareba. Amasaha bwicumye nta kindi cyabaye, dore gucumba ndetse imitwe mama ndetse amerewe nabi cyane. Imana ishimwe niba atamujyanye kuvuga ati: "Ya mari ni ubuntu, ugenda uyikoresha ukoya." Yahise yinoretse impumyi, afata agati, yanze kujya gutya ngo ahite ahemukire mushiki we mukoresha. Hakurya iri hakuno bari ko bayabona tayari. Sawa. Yemwe, mumeze neza, turaha. Dufashe bashe. Fasha sha, abatekamutwe tugire gutya. Ese basi mudufashishe. Duke cyane. Nakundi basi. Imana ibahezagire. Niba ntabyo mufitemo twambuye, Imana ibahe umugisha mwuka pamwe. Barabambuye, barakagira gute, barakapa. Umuntu amubwiye ngo urakapa, jya unezerwa no muri uzapfa. Senga Imana upfa utarakora ibyaha. Nkanjye iyo umaze kugira ndamutse mpfuye aka kanya ni agahinda. Tuza kuri gakecuru mama yangu. Gakecuru yicaye ndetse niko nakuze, arashaje gakecuru, agasore kanakuze. Gakecuru, muraho rata, muraho namwe. Ewe, ni sawa. Muraho di. Fasha umuntu. Fasha umuntu utabona. Uyu ni impumyi wangu, ni kuri original. Nawe jya. Muravuga nasa cyane. Imana yabahezagire, fasha umuntu. Yewe, waba ukoze neza. Reka ndebe ko nyafite apana mu ikofi, mu telefone. Murakoze. Uyu nawe ni imbogari kandi ndetse nubwo ari impumyi. Isubiza aho ikuye. Ufite akajwi keza, asiga amuteye mutoma mu nzu. Ijwi ryawe ugende neza. Mana yanjye, abasore beza nk'aba ngaba ugasanga babaye impumyi. Dore ukuntu afite imidido, amaguru yiwe dore impfundiko umenga kinakusenye, ugasanga ikirenge umenga n'inkingi. Yewe datiriza kayo agasusu wapi, bagateye ipasi, akaba ari imbogari. Kuki utuma bimpumyi mukabyara? Mana yanjye, Mana yanjye, kumwe amuteye imibarire niwe ukiri kumureba ubu mwamugize gutya. Ntabwo umuntu ajya akamukoraho ubufindo, amukoraho ibiki? Ubufindo. Ubwo yateye imibare yarubye kanakuze dative, arashaje gakecuru. Cyangwa 10, nta kindi cabaye. Mucunga ndetse imboga ari yacu ifite amaguru menga n'ibirenge menga ni maguru yasarwaye. Niyo muntu wa mbere tuzi mu muri Afurika wiruka cyane, afite ururengero rushya ngo fye. Urugiye kumushakira ibikweto ndetse ukajya kuvuga ati mu iduka, ntabwo yaba. Reba ikirenge, dore ikirenge tututu na kereka bagiye gukora inkweto za poroje muri studio. Nta muntu ugufasha, nta no kwitaho. Masaha 10 ndetse gutembera kumanuka, afite ururenge menga ari ku gipankarite mu nzira agenda, mu nzira agenda muvuye gusabiriza disi. Mana dufashe. Imagine kugenda mu bintu nkaya ugasanga ikintu cyawe ntabwo kibomoka. Babonye abo, reba ukuntu amabuye ateye. Imagine munsi menga ari neza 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 neza, menga afite ipine ry'ikamyo munsi y'ikirenge, amaguru yasa arwaya gakara. Impamvu kirabura ahantu hose no munsi y'ikirenge. Masaha 10, dore kureba, dore kano hakurya, dore imitsi mu ijosi to kurya ni muri weekend, dore utuguru do memwa yangu, dore agakabutura. Gusa sister arihangana akagafasha, nawe yemeye kwambara ibirenge, aremera bitemberamo. Duhura ni bugari wayibonye. Abasumani bagira konji, abantu bose bateye nka Vianney ndakabatuye. Wifashe impundu. Abana ka Vianney mwibarabara, urebe yegwe data we, nagahehe turagahehese yegwe kagiye gufasha impumyi ikareba ku mama yangu hasenyisa yanjye ntabwo ari 1000. Papa, fashe impundu. Fasha umwana w'Imana kamanze myigo yegwe, dore umwesi yewe we Vianney, ye mwana wa papa Vianney. Bwiraga ntabwo naba nihuse mwese kobwa nabanza ariparika urebe. Si Imana yahaye ikamuha ndetse byose, ikagera gutya igasanga iramuhaye ikanamusigiriza muko ahari njye sinaryama. Imana imana yakada nta byamatura, ni kuvurori gusa. Aha rero ndabafasha, ndabana etaje umwe kuntu abantu birarira, abantu basa nka Vianney bose, abatekamutwe. Impumyi. Abasuma. Ndetse wumve. Nanjye bataza. Ya bataza. Yitwaga Karama Itazari. Bokana. Uyu ni Kigeme. Wifashe impundu. Kigeme. Fasha imfubyi nako impumyi Kige. Murakoze. Ndabafasha, Imana ishimwe. Tuma ntabwo ufashe. Ariko arafasha umukobwa, ntafasha umuhungu. Usa neza cyane. Mama ya iyo ni myiza. Kimwe gusa. Ndashobora kugufasha mama mazi. Guki? Guha ikintu cyose ushaka. Akazu, modokari. Na musaza wawe. Ubuzima bwiza, bakaryama no muri hoteli, nta na kimwe. Ariko rero impamvu imwe. icyo ni imwe gusa. Akana kadame wapi. Usa neza. Ni keza cyane. Ndashaka kubanza kuryamana nawe gusa. Akora iki? Yes. Bararane muri matera gusa, nta kindi. Si kunkora. Zungu, Ryamana nawe. Ye turyama nawe konyine, tokagenda nta n'icyo wanamarira wembaye nanigiriye, wasanga n'akazi ntacyo yamumarira. Umuntu wambaye kariya gashenete karavuga ngo ese ntacyo wibwira, uko na pesa ngapi? Kariya kuguru ko bakita Kigeme, buriya arakaze, baramubona. Vianney mwese Karitasi mayibobo Vianney acaho. Kigeme yagiye n'amaguru, yambaye agashinete gusa, ni ntacyo wibwira, ariko kugira icyo umbwira Monster kunilipa ni Igiswahili, ariko mbivuze neza, sigaye inkomeye disi asabwa 10. Turi gushaka amafaranga ndetse afasha mama tureke abona imiti, ndetse iyi narangiza akire. Turacyasabiriza, agafaranga kabaye ikibazo, inote yabaye problème ya porogaramu. Ese araboneka ntaboneka? Sinzi, ntabwo ninjye namwe, ndetse aracyari New Talent Burundi 5/5 n'Agakara Production. Iyo ndayihimbye ariko isi ijyamo. Dore Gakara mw'ibarabara, dore cya kirenge wakibonye, maguru ya sarwaya ngayo neza neza, menga kina kusenke defenseri. Uyu uzamucunge no mw'ibarabara, ntabwo uzamubona yambara urukweto rufunze, kubera ko twagiye kure usanga yambara katorove, kandi katorove ntabwo tujya tuyikora icyo kirato. Imana imana afite ururenge menga n'ubwato sabwicumi bashimunyisha. Dore ngo nabo bafite ndetse bakoreye barayabiba. Uyu nawe kandi ukuntu ameze arajejebye, ntabwo yakwirukanka umuntu ngo amufate, ararushye n'agahinda n'inzara. Nayo bakoreye bwa mbere aragiye arayajyanye. Barayabibye. Mama kandi ameze nabi cyane. Yewe. Hige. Higeme mushiki wa. Hige. Biriwa. Wayazanye amahera? Amafaranga wayazanye? Njyahise ndakwemye nabi. Niba yatwaye. Twayibye, reka banani. Gendereye. Dukomeze urugendo na kimwe ubundi. Mama nawe kuko. Mama se turamufata gute? Turabe gutunga abandi badufa. Dukomeze akazi, ni hahandi ntabwo amasaha aragenda. Mama kandi ngibuka araryamye, aranashonje. Aranarya. Inkamba ngo après échec la vie continue. Gira neza wigendere uyisange imbere, ugize nabi nayo irakuzironda. Fasha kabutindi uzamusabe, utamufashije irakureba. Bataye. Mama dorana ndetse atangiye kugira gutyo, ndetse bitangiye kwanga. Yarwaye umutwe urimo uramurya, amenga yaturubuye mu nda, harimo inzara, siyo yonyine gusa, za ndwara zinafite z'abantu bashaje, harimo ikintu bita umwikembe, urumva umusabayanga, ni indwara zose njye nabonye abantu barwaye ndetse bagira. Mutangira gusenga Imana bwa nyuma. Mama gace gaceya wanza ya nimero arimo arayitaba. Buri Imana yaguhamagaye ukitaba uba ugiye gusa. Mujye mushyiramo ko nimero zuba ku isi ari zibiri, hari iy'Imana n'iya shitani. Iyo witabye bwa mbere ikompoje irakujyana. Mama arimo arahwira, mama kabimye yananiye ko arakunda kubera inzara, umutwe urimo uramurya, umeze nabi cyane. Babuze na ka paracetamol, paracetamol biba byakomeye. Mwambwira ngo burya ubuzima burakomeye. Iyo isi itaragukaranga iba ikigushakira ibirungo, ibibonye igukoramo akazi ko n'akagani gacyo gato cyane. Kandi ngo utaranirwa agaramye agira ngo ijuru riri hano hafi, kuri reba uvuga ati riri hano, windimo ndarireba. Ariko uzafata indege urutege ubundi ujye kureba urebe ko muhura, nta na gatoya rikata, birangira ufude muziki. Icyo ni mvuze n'ikigande ufude gatonyo gatonyo kuza kuno. Buriya abagenzi ntibabura. Babifashe mu myuga. Fasha abatabona nkatwe, nyakubahwa. Mu myuga. Fasha ubana n'ubumuga ngo utabona ndetse nyiricyubahiro. Bifashe mu myuga. Azabakoze no gusaba. Muzamukoze baba. Fasha ubana n'ubumuga ngo utabona matayimo. Muri iyi minsi abantu twese nta makofi tukigira, amafaranga ari muri telefone, ntibazi no kuziba. Buriya telefone zanyu ziba zirimo amafaranga yose mufite kuri konti, mwabikuje mukagira gute? Nidura nk'agatibikana ukamfata nzaguha telefone, amafaranga mbwe ntayo nzi. None n'ubundi ko ikofi zihaba mukamubikamo indani, nuko ntari umusuma n'ubundi n'ibyo ntabishyura kaba kabaye. Gucunga risanga amafaranga ya papa yakose ya mama, dushaka amere kugira ngo turebe ko yamererwa neza mama wacu. Ariko ni papa akaba na mama byose ni ari kimwe. None ubu arimo aragenda, mama yagize gutyo arikwedura ahita abunaga. Niba atitabye indi ya shitani itabye Imana, nimero zibiri ihamagaye mbere niyo yaragize neza ngo yitabe nimero y'Imana, nabi ni kwa shitani. Kandi ikibazo uramutse ugitabye Imana ugasanga Imana irakubwira ati wa mwana wa muntu hari icyo wamukoreye, oya, ihita ikudepasa kwa shitani. Wagera kwa shitani ati wa mwana we, none se byawe nakubwiye ngo ujya muginga umuhemukire, waramuhemukiye cyangwa oya? None ubwo urajya he? Ihita igushyiramo hagati, bakujyana kwa kabutindi. Rero shegwe data we ninjye mubi, mpita nkuca icya 10 n'amazi yira masaha bwicumye. Gucunga ndetse abana bamenye agafaranga gake, ndetse ya mumyi ihita ibona iza yiruka iza kureba mama. Genda uramufundurira ndaje yozana amazi mu nzu. Karabaye n'agafaranga kamuhaye, zana amazi apfunduye ntabe na paracetamol banaguze, reka da. Mama cyangu. Mama. Mama twaje. Mama. Mama twazanye imiti. Twazanye ya miti mama. Karabaye. Mama. Mama wanjye. Webare utazaro. Yewe gakara kunusu. Taza. Gaka. Ngurawe mama yase kuvyuka. Mama ndetse yagize gutya ahita yitaba. Nguki? Mama. Mama cyangu. Avyuka mama na twazanye ya miti mama. Webare utazaro. Ese kudasohoka ngo urebe we bimeze bite ibyo bintu byawe? Mama arimo aratembera. Hehe se? Mama. Aka nahisha yenda. Mama vyuka mama. Mama yagiye kare. Zana amazi niba arebe kumwoza. Mama. Mama wangu. Rena muhamagaye yase kuvyuka. Mama wacu. Mama vyuka mama. Mama byuka rega byakomeye ibintu. Twazanye imiti. Karabaye, paracetamol zaje. Mama, buretse. Kumukanura ayo maso none. Mama, hafi mama, yewe. Kurira n'ibiki? Mama, byuka wisiga abana bawe. Ariko se wabyutse mama? Ariko ni wowe kandi jyewe niba ndibaza aho ugiye kujya. Mama, byuka, ni kuzimu ni mu ijuru. Mama, ngo usange hehe? Byuka. Nibiki jako uko utambwira none? Ahita arira uyu, ntazi ngo bapfa bate. Kugumurira none ko utambwira. None kuri mama akaba atari kuvuga, bimeze bite? Yagiye hehe kweri? Ntabasha kuvuga. Biki kugumurira none ko utambwira mama? Rero ikibazo cyari ntabwo kizi ahanga, uramutse wiyahuye ntumenya aho umusanga. Mbwira nawe wenyene none, mama yabaye. Ari mu ijuru cyangwa kwa shitani, wamenya agiye hehe? None ko utambwira. Ko usanga iyo modoka ugiyeyo ndetse wiyahuye, niba ariyo mu ijuru ubwo ni mu ijuru, atariho ari murayobana. None ko utambwira nanje. Kwa shitani ariko uba wiyahuye matayo. Mbwira nanje, mama yabaye. Yose wembwira ko atabyuka, ari mu itiro, arimo ararota cyangwa? Mama, byuka mama. Mama, bamwitiro, byuke, bamwitiro, itiro rya heko yagiye kare, yapfuye, yagize gutya haciyeho cyane, arimo arihuta, ari muri accélérateur 20, kandi ubwo nta modoka igira. Yagushaka imiti kujya bahatebye kare, amacaho kare. Ubundi barakubwira ati Imana yaturemye nidukunda kuruta uko twikunda. Iyo igukeneye iragutabwa, ati wa mwana wakwihanganye ukaba uje ko hano wananiwe, ugahita ucaho. Ariko nk'iyi minsi ngiye mbwira ati kabuti ndagushaka, ni ukuri ko Imana iyo nimero ugiye wabipaho, iyo uvuye mu ijuru sinshobora kwitaba. Niyo wahamagara ari bipe nkabona ni polisi, nimero y'Imana sinjyaho nyibabwira y'Imana. Iyo kwa shitani yo ndayizi ko twarahuye, ariko iyo mu ijuru ntabwo ndayibona. Nimero y'Imana arayibonye, bibi kaka barayibonye, karaba ari mu cyunamo, mama apfuye. Hehe, nyuma y'iminsi ndetse myiza cyane nta kintu cyabaye. Harya babuze ngo witwa Kigeli? Karabaye. Umuhungu musaza wawe wakunda. Dore gakecuru ndetse mwibuka wa munsi ndetse agiye gutya, yagiye musaza we ndetse mubona arimo aragenda. Kubera ko wamusize muhira wenyine kandi atabona. Kandi ari impumyi. Musaza wanjye arabona. Atangiye kugira amatsiko, ubanza yaragize gutya akagwamo, yabonye afite taille nzima y'amaguru nkasa arwaye maremare. Twahura muri ko murasaba, ntambwiye ko atabona. Karabaye. Ujya munsi uko byagenze. Inkuru ni ndende. Mama cyari kirwaye, dupanga gahunda yo kugira ngo basi twigire impumyi, amubwira inkuru yose uko yameze, ndetse kugira ngo afate burada mugire gutyo. Je sinigeze ngenda. Ntabwo nagiye ku ishuri. Nari naye gusiga mama. Mama yaramerewe nabi, nari kugenda gute kandi merewe nabi? Yumviye. Si ikibazo. Intwarira mu nzu. Karabaye. Ibyo nakoze ni Icyo ni inkuru yose. Amafaranga arandodera yagiye, ndetse amaze kuyajyana nta kintu cyo bakoze mu nyuma, ndetse bajya guhiba imitwe ituma bavura nyina, nubwo byanze nyina agapfa, ariko bari bagerageje. Ameze nabi, turi kumwe. Basanze nyina ameze nabi. Kujya nta nari yajya mu nzu, ntiwatuma Kigima akajya kuzanira imiti. Paracetamol, paracetamol. Umugabo w'inzu yayatwaye yose. Nyirinzu yari yaje akuramo akazi ku mafaranga arangiye, ndetse anababwira ko mu minsi iri imbere aje gutwara akurikira. Imagine kwambura barimo barapfa. Mwene kwagumuka ukajya guhibira. Umuzimu urakugarukira. Kigeme we, Kigeme wahari. Ndetse nibwo yahamagaye Kigeme, ndetse amubwiye bimeze bite, ati yasaze. Bapanga gahunda yo kujya gukora iki ka kazi kose. Muzageze gute nyine ngo mufashe amara umuntu kugira ati wowe kugura imiti yafasha mama muje bafata amata mu mayaro umuntu. Nuko yawe umuntu ngo ajyane kandi nawe atameze neza. Ngo tumuhe amahera y'inzu. Yari yasaze. Twari dusanzwe tumuheraniye n'ayandi. Byari byakomeye. Cyambwira ndayamuhe kuko nitwaye kuguma tumurekeye ngaha ngo agume asara. Ni ikibazo n'agahinda. Haba muca mubona yuko mugwe gufata amata twateguye yo kugura imiti afasha mama mwari kumwe kagomba gasara. Akanapfa. Nkamanza nka yakwicwa n'uburo, ubundi bikanagenda bigutwaye iki se? Rero twaca tugira gute? C'est problème ya programme. Twaguma atera induru uko nabona avuga nk'umusazi. Ubona ahandi duca tuyakura. Inzu muyime umucanga, kila kitu. Uri umuhungu n'ufise amaboko. Uri umugabo mugira, ndetse plan ya kabiri, plan B, tujye muri plan B. Twebwe nk'abantu tuja. Niko abagore batubwira buri minsi ndetse mama cyangwa se abakobwa ati "Eh, papa ntako utarya ufite umugambi wa kabiri, ufite amafaranga ava." Nyene. Ingo twe ntidutaba turaje. Mama, What time? turaje. Saje ntunywaye kuri. Kandi nariko ndateka. Ndamujyane hafi. Nzo guteka. Pana kumwirukansa. Amagara bakadufata komeza. Mama n'ubundi ararya gute kandi amerewe nabi? Tugende tujye kureba ukuntu ndetse banza akavurwa, namara kuvurwa ndetse Twabigize kujya ku bikemuke. Yari arwaye, nta bundi buryo twari dufise, nico gituma twahisemo yuko yokwigira Ni ukuri ko Imana uko byagenze kumvikana kuze akimara kumureba ndetse yahise anakunda umuntu. Mama wanyu yararwaye? Ni gakecuru. Tugeze kujya kubera mama yari arwaye. Afite agahinda yakunze gakara mama yawe twagire. Ne muhira iwanyu basuhanye reka. Hasi ndebe mu rugo ukuntu hateye. Agiye kureba mu rugo cyangwa agiye kureba agakara? Ni ikibazo kimwe. Yagiye kureba agakara, agiye amureba, areba ibirenge by'imidido, areba ndetse ukuntu agenda atembera hasi n'ibiki byose. Agiye mu rugo, agiye kureba agakara, ni ikibazo ni kimwe. Agiye kureba mu myacu cyangwa se agiye? Assalamu alaikum, yari njye namwe New Talent Burundi gatanu. Kandi uriya mukobwa uye agiye kureba iki mako yapfuye na kabiri? Kandi yaje yari episode ya mbere. Ndabakunda cyane. Consolata, assalamu alaikum. Ngiye gutongoza.